Yananiwe ukora hano. Ajya kuri polisi yisobanure nyine. None se mama, ubwo koko uragenda uvuga ngo iki? Nuko rero uremerewe gutera inda. Ngashashagirana nawe rwose. Eko Karinga, ibyo ni ibiki ukoze? Ndagusuhuje. Mbere y'uko dutangira, waba waributse gukora subscribe kuri iyi YouTube channel Fungurasi TV Show? Mwite Niyitegeka Gratien, uzwiho cyane nk'umuhanzi ushingiye ku mivugo, sinema, gukina filimi no kwandika imivugo igiye itandukanye. Uyu nguyu azwiho guhimba, kuririmba, kuvuga amagambo mu bukwe cyangwa se kuba MC mu bukwe. Uyu nguyu abenshi bakunda kumwita Papa Sava cyangwa se Seburikoko cyangwa se Kaganda, yewe n'andi mazina agiye atandukanye. Uyu nguyu impano yatangiye kugaragara ubwo yigaga mu wa gatatu w'amashuri abanza, aho yakoraga amarushanwa y'imivugo kandi yewe yahawe n'igihembo cy'imivugo migufiya. Mu mwaka wa 2002, Niyitegeka Gratien yabashije kwiyandikisha mu ishuri rikuru nderaburezi rya KIE, yiga ibijyanye na biology, geography n'uburezi, arangiza mu mwaka wa 2007. Nyuma yaje kwigisha biology, geography na chimie mu ishuri ry'abakobwa rya FAWE hano i Kigali. Ibi ngibi yabikoze nk'akaruhuko kugira ngo aze abe intangarugero mu itangazamakuru no gukina amafilimi cyangwa amatiyatere cyangwa se amakomedi. Niyitegeka Gratien yavutse mu mwaka wa 1978 ku itariki 25 Ugushyingo, avukira mu karere ka Rulindo mu ntara y'Amajyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Uyu nguyu ni umunyarwenya wo mu Rwanda, umukinnyi w'amafilimi, umusizi, akaba n'umuhanga mu bijyanye no kuyobora ibirori cyangwa se icyo wakita MC. Uyu nguyu uzwiho imbaraga zishimishije mu birori bigiye bitandukanye bitewe n'uburyo abyitwaramo n'ukuntu abiryoshya. Uyu nguyu yaje kubyarwa n'ababyeyi, ari we papa we witwa Ngarukiye Tatien na mama we witwa Mukarushangaza Bernadette. Yaje kwitaba Imana 2018 muri Nzeri. Ni umuhanzi uzwiho kwandika no gukina amafilimi, yewe kuririmba indirimbo zigiye zitandukanye, imivugo n'ibindi byinshi, kuyobora ibirori bigiye bitandukanye. Uyu ni umuhanga ukomeye ku rwego rwo hejuru. Uyu nguyu wamenyekanye mu mazina Niyitegeka Gratien, Seburikoko, Papa Sava, yewe n'ayandi bagenda bamwita bitewe n'uko aba yakinnye amafilimi menshi agasetsa abantu, yewe no mu birori bagenda bamwita andi mazina menshi kuko aba yitwaye neza kandi yashimishije abantu. Mu mwaka wa 2009 nibwo yinjiye mu rwego rwa sinema, aho yatangiriye kuri filime ye ya mbere y'uruhererekane bita Zirara Zishya, aho yakinaga ari Sekaganda. Filimi ye ngufiya ya kabiri akaba yarayise Inshuti, aho yayikiniye mu 2013. Filimi y'uruhererekane Seburikoko, iyi ngiyi yatangiye mu mwaka wa 2015. Naho Niyitegeka Gratien we avuga yuko uru ruhererekane rwakoze n'uwo bita Misigaro Wilson, bakaba barakinanaga mu Nshuti. Ushobora kuba wakibaza uti: "Ese uyu aracyari ingaragu cyangwa arubatse?" Uyu nguyu we aracyari ingaragu, gusa avuga yuko afite umukunzi, nubwo ataratangaza igihe iby'urukundo rwabo bizagira ahagaragara, ariko we avuga yuko afite uwo bakundana. Uyu nguyu rero yamaze kumenyekana ahantu henshi cyane mu bikorwa bigiye bitandukanye, ni nayo mpamvu ubutaha tuzagaruka turebera hamwe ibijyanye n'imitungo ye. Iyi ngiyi yari Fungarase TV Show. Uyu munsi twifuje kugaruka kuri amwe mu mateka makeya y'uyu mugabo Seburikoko. Kora subscribe, yewe ukore no ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kwakira all notifications z'ibintu byose tuzajya tugukorera. Nakagaruka rero naho ubutaha, gusa ntiwibagirwe gukora subscribe cyangwa se ngo usharinge no ku nshuti zawe kugira ngo ibyiza nk'ibi ntibijye bizicika, kuko ni byinshi tugiye kujya tuganiraho nk'uko mumajije kugenda mubimenyera. Dushimira nawe wayikoze kuko wakoze ikintu gikomeye cyane. Ciao ciao.